tauza witukuza mumuka ta hidrokinone spirituel yo dai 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 hari no go kwitukuza hari ningingo zimwe imana yaremye zanze gutukura kandi ciza cyanane nuko hari igi umuntu azamanuka ibunduka zamuka iyo wakize cyane ukayigura ukisiga imana izikora ku buryo ishira ku itangente yo kumanuka wamanuka tugate tumenye isura yawe ya mbere mvuga ngo amen amen bala yesu azifeza amen uko abantu bose bitukuje ntagari inzoni kwitukuza ntagari ukuba inzoni n'ukwitukuza kandi kimenyezo cyerekana ko umuntu atari inzobe nuko azamuzara umwana wirabura kugeza n'ikiganza kikirawura noire noire ariko inzobe nziza nihera imbere abantu bose bagiriye Yosefu nabi Yosefu yahindutse umutaka batwikirirwa imvura ari kubanyagira umugaragu w'Imana isumba byose umugaragu w'Imana isumba byose Yosefu baramugurishije mama ngo agere iyo bamugurishije Imana imuhindura ibyo yagombaga kumuhindura byo nuko bavuga ngo bari bazi ko bamutereye mu rupfu naho bamutereye mu masezerano ye ngo ashike yamatangira kurya mu masezerano atangira kuri yarya atangira kuya enjoying bakuru be batangira guhura n'ibibazo kubera ibibazo bamuteye kwari ukugira ngo ibizo yarose bisohore ngo bashike bamapfukama Yosefu ngo yanarira uzimpamvu yarize ngo yarijijwe nuko bagitekereza kwagira umutima wo kwihorera kandi yarakiriye Yesu kandi kwakira Yesu nuko akira umutima utari wo kwihorera ngo barangize Yosefu amubwira se mwangiriye nabi cyage mwampaye amata mwayashyiramo sumu ya panya kandi sumu ya panya si sumu ya mutu ni sumu ya panya mwagombaga guheza panya murayamba wa mutima yashizemo wagombaga kunyica imana yashizemo umuti wica umuti mwari mwashizemo none ubu ko ndarya kayanywa kabyiwa none sinobyiwa je nyine nuza lo partager votre mort imana yarashizemo ubuzima yarakuye yarempura imyurupfu yaradiretinze urupfu ishiramo ubuzima none zo sinzobyiwa je nyine abagara ku imana tibaza bitura inabi inabi bakugiriye imana izo icumburura ishiremo ibyiza nuhijya ntukayeye wenyine bajya bakugiriye inabi uzohamagara musangire kuri iyo meza niwo mutima wari muri Kristo Yesu amen. Imana yashaka kukubona mu cyiciro cyo kuva mu bantu basabiriza ukagera mu cyiciro cy'abantu batanga ukava mu cyiciro cyo guma gushima amashimwe y'abandi bakugiye neza ugashimira mu mitima y'abantu benshi uburyo bwiza bwo gushima ukoresheje utunwa 20 umunsi umwe n'ukwambika abantu 20 iyo bashimye sibo baba bashimye ni wowe ushimiye muri bo araje umwami araje umwana w'Imana Turashimana kuba hano ndanezerewe kuba hagati muri mwebwe ni umunezero kubona abashumba ndetse n'abayobozi ba gatatu ndashimira n'Imana ko nanjye ndi hano ni iminsi itari myinshi ariko kandi ntiyari mikeya nejejwe cyane no guhagarara hagati yanyu utaza gatatu azozinduka atinde nagaruka nibwo azomenya gatatu Imana ibaheze umugisha rero nashimiye abavandimwe Kofi ndetse na Ntungane badushyize kuri programme agatutu niyo nkoko y'Imana Imana izihakuriraho umutsima kugira ngo abana b'Imana barye
kukica nabi no kwicara mu isahani y'Imana. Niyo sahani y'Imana ingiye. Umuntu wese akwiye kugafata neza. Imana ibaheze umugisha. Kofi, Imana ibaheze umugisha. Ashimira Imana rero kuba hari abavandimwe benshi nasize hano batarasengerwa, hariho perezida natabaye yabaye umushumba. Nishimye cyane. Amen. Nakaza nza hano, nakaza ntungira ngo nicare hari ariko naha musanze nawe. Imana imuheze umugisha. N'abavuga ubutumwa bihozagara, muvandimwe hano n'inshuti yanjye twarabanye twariganye. Mbarekiwe sana. Mwese Imana ibaheze umugisha kubana n'umubyeyi Nyabitanga n'umugisha kuri njyewe ndetse n'abandi benshi. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Bwana sefu. Bwana Yesu asifiwe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana minota itari myinshi, ariko turaganira ibintu byinshi. N'akanya gatoya ariko karemererewe cyane kubera gutekera ibintu byinshi. Nk'agapfuko gatoya ariko kuzuye uburemberembe babuze aho basona. Karuzuye. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo ibimenyetso icumi biranga umuntu wakuze mu mwuka. Ibimenyetso icumi biranga umuntu wakuze mu mwuka. Gukura mu mwuka. Gukura mu mwuka. Birumvikana hazakura umuntu wavutse. Nta muntu n'umwe ushobora gukura ataravutse. Ibanze ryo gukura ni ukuvuka. Tuvuga kuvuka, ntutekereze wa munsi mama wawe yagiye ku bitaro akakubyara. Utekereze umunsi wakiri imbaraga z'umwuka wera mu mutima wawe. Gukura mu mwuka. Umuntu azakura kubera ko yavutse. Gukura ari niki rero? Gukura mu mwuka. Gukura mu mwuka ni urugendo umuntu afata ava mu ntege nke arushirizaho kuja mu mbaraga. Gukura mu mwuka ni ukuva mu ntege nke umuntu arushirizaho kuja mu mbaraga. Gukura mu mwuka ni bwa buryo Imana iduheza indimu yo mu mwuka kugira ngo turushirizaho kuja muri taye tuzakwigwe mu ikanju ry'ubuku. Gukura mu mwuka. Gukura mu mwuka ni bwa buryo umwuka wera aza akabona ikibanza mu buzima bwawe, hanyuma akaguheza indimu zo mu mwuka kugira ngo ufate taye neza uzinjire mu bukwe ufite ikanju rikweneye. Gukura mu mwuka ni imbaraga z'umwuka wera ziza mu buzima bw'umuntu ngo zikwaganyeho amahage, zigukureho bya bindi bintu byose bidatuma ufata forme nziza ngo urushirizeho kuva mu ntege nke urushirizeho kuja mu mbaraga. Amen. Gukura mu mwuka. Gukura mu mwuka ni ukurushirizaho gusa n'Imana isumba byose mu mivugire, mu mitekerereze, mu myambarire, kugeza mu kwiyogoshesha. N'iyo bagiye kukoza iriya hirya bazabogereza abantu ukaguma ugasa nawe. N'imvugo zahindutse zakira Yesu. N'imibereho yahindutse yakira Yesu. N'imvugo zahindutse zakira Yesu. Gukura mu mwuka ni uguhinduka mu mivugire, ni uguhindukira mu mirebere, kuko hari abantu benshi bakoze impanuka kubera kureba. Umwami Dawudi yakoze impanuka umunsi umwe gusa. Umunsi ngo yahagaze hejuru y'inzu ngo arangize umugore uhawoga. Abakoze erere iteye ubwoba. N'ubu ngubu hari abantu babakora impanuka zo mu mwuka kubera amaso yabo. Ariko Yobu yaravuze ngo mvuge ngo amen. Yaricaye afata amaso yewe yakuramo ayicaza ku yindi ntebe, baricara bombi baraganira. Maso ya
wakati wakuokoka. Ni wakati wakuokoka. Nanyatsi cumi irango umuntu wakuze mu mwuka. Kera nsigaje iminota mikeya kuko dufite igisirimba cyacu cya nyuma mu minota bambaye. Sinyirenza. Turacyari kumwe yeme? Turacyari kumwe? Pandisha mikono miwili tuone. Bwana Yesu asifiwe. Zamura kandi cyane. Haleluya. Sama! Haleluya! Haleluya! Kandiwa! Gukura mu mwuka. Gukura mu mwuka. Yesu, gukura mu mwuka. Kimenyetso cya mbere. Bariko mbabwira ibimenyetso icumi. Agira mbabwira ibice bitatu umuntu aza kuza. Kugira ngo umuntu yumvikane ko yakuze neza. Bire yavuze ngo uwo mwana aravuka. Ngo akuragwiza imbaraga. Icya mbere umuntu akuza, akuza fizika, akwiza imbaraga. Cyo ni icya mbere. Cya kabiri. Ngo arushirizo kugwiza ubwenge. Akura mu bwenge. Kimenyetso ahantu ha kabiri umuntu aza kuza. Aza kuza muri mind. Akuza ibitekerezo. Akuza inzozi. Akura neza. Atekereza. Ntatekereza ahantu hafi kuzuru ryiwe. Atekereza kure. Agira inzozi. Hari ijambo ry'Imana nasomye ejo bundi mu itangiriro rimbwira ngo Yosefu ngo arajyana ararota ngo bakuru bibe ngo bamubwira ko yarose nabi bahitamo kumugurisha kubera kurota nabi. Uko abantu uko barapfiki. Niki tuba dupfa hano ibijumbura ko turapfa kurota. Kurota gusa. Kandi natangaye mfite imyaka mikeya 30 hejuru. Sinageza 40 ariko 30 kera narayirengeje. Muri iyo myaka mikeya mfite nzi neza ndashidikanya nico mpamya cyukuri. Nta muntu uzupanga uko arota ikimenyetso. Andika agapapuro ukurota ushike uipange uwirote none ejo uzompamagare ku byo wandisa ari byo warose. Yosefu yararose mwamare kurota kandi ntiyapanze kandi cyakabiri ntiyicaye ku mitwe y'abatarose kugira ngo nabo ntibarote. Si wowe wabaye impamvu zo kutarota kwa bakuru biwe. Ariko ngo warote hama mvuga ati we kora rota nawe none turakugurisha. Uzwara abantu bazareba abandi bagahita mubona mwoshu. Bagahita mubona mwoshu flair. Uzukwara abantu baba kureba bakakubona mu ifaranga. Uzukwara abantu satani yujuje amapepo baza kureba bakabona wowe ugurishwa, wacuruzwa, washirwa ku isoko. Kandi gitangaza cyabaye, uyu mugabo wagurishijwe yakuwe mu mwenda, uwo mwenda bahohereza mwase ngo babohereze mwase ise bamuheza communique necrologique y'umuhungu hari. Apfa mwabo aravuka kwa Potifari. Bakuru bari bafite amakuru kandi abantu batanze amatangazo mwabo bari abantu se atashoboraga kugira dute is a tete frère biologique du même sang bari abakuru biwe bavukana neza kuvuga ngo ise ndi yarafite amashaka ko Yosef akibaho kubera ko abantu batanze amatangazo yari abantu atigeza keka abantu utazukeka nibwo zo kugirira nabi vuga ngo amen bale eso azivu bale eso azivu ariko ashimye Imana. Ashimwe Imana Yosef. Ashimwe Imana Yosef. Haleluya. Habe nuko Yosef bamushinguye hari. Ntibyabujije ko agera ku isezerano. Isezerano. Umutima warambwiye ejo bundi ngo Imana yagushize isezerano. Habe n'urufu rwawe rwogira imbabazi rukagusoma rukaguheka rukakonsa rukaza rugusimbiza rukakwita amazina yo kugushekerera rukagura ingobyi rukaguheka rukakugurira amata rukakugurira igikoma rukagwa pampa rukaguheza byose ukeneye kugira ngo urushize gukura neza. Imana igufite ijambo. N'osez pas de toucher le loin de Dieu. N'osez pas. Tu gapime. Bizo gutera isoni. Hari umuntu uzogira isoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aba bantu benshi bamaze gufungura amakonti bafite imikashe y'isoni zizobakora ku munsi w'ejo. Kubera iki? Nutunga urutoki umukozi w'Imana gutya uzomenya ko wafunguye imikashe y'isoni zizo gukora mu minsi iri imbere. Hari abantu bafite amakonti y'isoni zabo. Bwana Yesu asifiwe. Nanezerewe yemwe. Tugire kagucika integereka no kwiheba nakurambirwa n'iminsi yo kubabazwa. Hallelujah! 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 Hallelujah!
byose umugara guhimaniza umva byose Yosefu baramugurishije mama ngo agere iyo bamugurishije Imana imuhindura ibyo yagombaga kumuhindura byo nkuvuga ngo bari bazi ko bamutereye mu rupfu naho bamutereye mu masezerano ye ngo ashike yamatangira kurya mu masezerano atangira kuri yarya atangira kuya enjoying bakuru be batangira guhura n'ibibazo kubera ibibazo bamuteye kwari ukugira ngo ibizo yarose bisore ngo bashike bamapfukama Yosefu ngo yamarira uzi impamvu yarize ngo yarijijwe nuko bagitekereza kwagira umutima wo kwihorera kandi yarakire Yesu kandi kwakira Yesu nuko kwakira umutima utari wo kwihorera ngo barangize Yosefu yamubwiye se mwangiriye nabi cyage mwampaye amata mwayashyiramo sumu ya panya kandi sumu ya panya si sumu ya mutu ni sumu ya panya mwabagomba guheza panya murayamba wa mutima yashizemo wagombaga kunyica imana yashizemo umuti wica umutima ari mwashizemo none ubu ko ndarya kayanywa kabyibuwa none sinobyibuwa je nyine nuza lo partager votre mort imana yarashizemo ubuzima yarakuye yarempura imyurupfu yaradiretinze urupfu ishiramo ubuzima none zose sinobyibuwa je nyine abagara ku imana tibaza bituri nabi inabi bakugiriye imana izo icumburura ishiremo ibyiza nuhijya ntukayeye wenyine bajya bakugiriye nabo zo hamagara musangiriye kuri iyo meza niwo mutima hore muri Kristo Yesu Mutima wari muri Kristo Yesu. Bwana sifi. Fuga ngo he. Bwana Yesu asifi. Samukaho kabi papa. Samukaho nga. Ngiye gusoma. Bya imenyetso 10. Ngira ngo dutange umwanya. Ubindi bikoga nziza papa. Kimenyetso cya mbere. Kiranga umuntu wakuze mu mwuka. Kimenyetso cya mbere kiranga umuntu wakuze mu mwuka. Aza kunda Imana urukundo rwose nkaho nta kindi kintu na kimwe azokunda. Aza kunda Imana urukundo rwose rwa nyuma nkaho nta kindi asize inyuma azokunda. Akunda Imana urukundo rwose afite kuburyo adasiga reserve kugira ikindi kintu azokunda kubera iki kubera uburyo bwiza bwo kubona uburyo bwo gukunda ibindi nuko baza gukunda Yesu ibindi bintu zose wakunze hanze ya Yesu warabuzanze ariko uburyo bwiza bwo kubikunda nuko ukunda Yesu akakwigisha gukunda ibindi byose bisigaye nta mwari mu rukundo uri hejuru ya Yesu uri hejuru ya Yesu ako Yesu Bwana Yesu asifiwe. Uburyo bwiza bwo kumenya ukunda umugore, uburyo bwiza bwo kumenya ukunda umwana, uburyo bwiza bwo kumenya ukunda abakorari, uburyo bwiza umenya ukunda umurimo w'Imana, no gukunda Kristo umwana w'Imana. No gukunda Kristo umwana w'Imana. Yesu niwe mwari mu rukundo kurenza abarimu bose, kubera iki? Kubera ko ntabwo yigeze aza gukunda abakunditse. Abantu bose bari bafite icangiro, nibo Yesu yaje gukunda ngo abakure mu cyiciro cyo kwangwa, abashire abazamure, abageze mu cyiciro cy'abakundwa. Ibyo. Tugomba kubigiraho Yesu akaba umwarimu mwiza wo gukunda, kugeza ubwo tuzofusha urwango kubera kwakira urukundo twasaba urwango muri twe ngo ni rwanga bangitse imbere yacu, urwango rwacu rukananirwa kwanga kubera ko rwapfuye kubera ko icyapfuye nta serivisi gitanga. Yego. Amen. Amen. Ugomba gufusha urwango kugeza ubwo igihe cyose uzosaba urwango rwawe ngo ni kwangira umuntu wangitse. Rukanga rukakubwira ngo sifite uburyo bwo kwangana kubera ko narapfuye. Ejo bundi ahantu narindi hari kiriyo barambwiye ngo nigishe nibuka naje ko mperutse gufusha papa. No papa maze gufa twahi kumwe. Tuvuge ngo amen. Naratangaye papa yari chef et notable. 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 Zeye no notable mu bijombo. Yari afite ikashe ibibanza ayandi maparaseri yagiye yandikira abantu naje nari mpande umuhungu we w'imfura na madamu kazana n'abuzukuru n'inshuti n'abavandimwe n'abantu bose akora natangaye umunsi ashikara nta muntu n'umwe wabajanye yagiye wenyine kandi cya kabiri bene wacu babasinzira amaze gucikana bahita bakora inama yo kurya ngo bare ukuntu ngo barye kubera ko abantu babaye benshi bahita bakora inama yo kugura amahuzu Yesu zose kandi twari ko tujyana umurambo muri morgue abandi babusaye bagize iminsi baragumze bari mu mashangiriyo nabonye ibintu biri gusa muzeye yajanye
n'ukwizera Yesu no gukorera abantu imirimo myiza. Ibindi amahuzu yarasize ibirato, amakashe, abana, umudamu, inshuti, abavandimwe, paraseri, ibyo kurya, ibintu byose twamwambitse uhuza atahisemo, wenda siyo yahitagamo kubera ko ntagihari. Ibintu bibiri gusa umuntu azasigara: kwizera Yesu no gukora imirimo myiza. Haya yote yatapita, ibyo byose bizoshira, ibyo byose bizoshira. Ngurabyibushe, ngufite iPhone, ngufite chano, ngwarabyibushe, ngufite umugabo hanze, ngufite dosiri imbere, ngufite inshuti, nguru umutegetsi. Ibyo byose bizoshira umunsi umwe, abandi bahe barya, ariko ikintu kizohoraho n'imirimo myiza wakoreye abantu. Kwizera Yesu, kwizera Yesu, kwizera Yesu, kwizera Yesu, kwizera Yesu, kwizera Yesu, kwizera Yesu. Mengine yote yatakwisha, mengine yote yatakwisha, mengine yote yatakwisha. Asigare guhimbaza Imana, asigare guhimbaza Imana. Tabindi, tabindi, nta mwana baje, nta muzukuru, nta faranga, nta kintu, nta kintu, nta kintu, nta kintu. Sumana wimana Ese wangandi temo Sumana wimana Nache wangandi temo Awa gukunda twese awa gukunda Tawa turi o changwa twara fuye Tuzayidungwa, tuzayidungwa Duse message kana natanga Yesu niwe wambe Yesu wakumbuka zose miti warite baby shower taruga nawe ngese ataba habe nurubuga ngo mwadata bifaranga abamo nubwo abashombo abamo mbere yuko bagenda bashiramwe abandi Yesu yararimo mbere yuko babesha kubuga ngo basinzira Bujumbura il était déjà
deja hamwe na maxa yayo deja Yesu yararimo mbere yuko wandika ka message in box se wandikira wa wa wundi wawe kaza kabanza kunyura kwa Yesu aka verify akamenya ko waguye cyangwa uzutse Yesu arahari haleluya Yesu ari hose Yesu ari hose bijya bintu zose uzukora uzumenya ko Yesu aha verify il verify tout avec Yesu elle a fait Yesu uzumenya byose koma kambisome hanyuma uzonyine cyambere nugukunda Kristo nkaho ntarundi rukundo wasize uzokunda ikindi kintu kuko iyo wakunze Yesu Yesu akwigisha gukunda ibindi byose bisigaye amen cyakabiri nimenyetso cyakabiri kirango umuntu wakuze mu mwuka mbere yo kugira icyo akorera Imana azabanza akakira icyo Imana yakoze ku buzima bwe mbere yo kugira umurimo akorera Imana azabanza akakira umurimo Imana yakoze ku buzima bwe niki kivalida niki geza kashimira imoso dukorera Imana ni umurimo Imana yakoze ku bwacu amen banese sibyo umuntu wese ukeneye gucumbira Imana umutsima akwiye kubanza kurya uwo Imana yamucumbiye ari we mubiri wa Yesu n'amaraso ya Yesu abana mu mwuka bazi ko ikintu cya mbere gikomeye ari ugukorera Imana ariko ikibanza muri byo ni ukubanza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza no kubanza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ibindi bigakurikira haya yote amen banese sibyo kimenyetso cya gatatu kiranga umuntu wakuze mu mwuka arenga urwego rwo kumenya Imana akagera ku rwego rwo kumenyekanisha Imana arenga urwego rwo kumenya Imana akagera ku rwego rwo kumenyekanisha Imana sibyo mama arenga urwego rwo kuba yaramenye Imana isumba byose akagera kuri etape yo kumenyekanisha Imana haba ari muri gereza haba ari mu nzara haba ari mu bukene haba ari mu bigaragaza bikomeye haba ari no mu muriro tuba tumenyekanisha Imana Bwana Yesu asifiwe haleluya Bwana Yesu asifiwe haleluya ngiye kubabwira ubwo mperutse kugwiza hano mu gatatu papa umeze neza Kwa kubabwira izi nkuru za basore ko ari batatu Sadoraka na Meshake na Bedenego bari abahungu b'abanyagana ineza te pas de refugie de Musasa mu province ya Ngozi ntago bari impunzi bari abahungu b'abanyagana ngo barangize aho bagera aho banyazwe aho banyagiwe basanze itegeko rivuga ngo hari imana y'inkorano hari consigne nimwumva amafirimbi n'amakondera mufukamire iyo mana yakozwe ngo birebe babona imana bagira imana itarakozwe ahubwo imana yakoze byose ngo barabwira ngo tugiye kuvuza amafirimbi n'amakondera hanyuma buri muntu wese guhera de ministre de gerif tubuye bwo gusura gufuka mirindi ngo barangize ngo bavuze amafirimbi wa ba ministre n'aba député ba mafuka bana ba general avec de les escorte derrière avec les convoy amafuka amabahungu banyazwe ntatekereza kubera ko bari baranyazwe tebari bafite amategeko nasiyonali k'interinasiyonali cyangwa yashyisera barengera tebari bafite sendika nta kintu na kimwe bagombaga gupfukama la deuxième puissance kugira ngo bihakirizwe basambwe kera bapfukamye d'avance ngo bamara bamaguma bahagaze umutima wanambwiye mama ngo tugume duhagarare kera twarapfukamye twapfukamye iyindi mana nta mpamvu yo gusaba gupfukamira indi tugume duhagarare bana sivu tugume duhagarare kera twarapfukamye abandi bose niyo pfukamira izindi mana abasore batatu nge nawe tuzosigare duhagaze kubera ko dufite imana twamaze gupfukamira ngo bamavuze amafirimbi ngo wa wa basa amapfukama mwana arabegera bagati papa mbatize tije koto kugira ngo mwumve neza ntimwamumva mwumve ati twebwe nubwo imana itadukiza tuzofa twiringira usho bari bavuze ngo nubwo imana yo yokwerekereye twebwe ntizuzerekereye ku bwaya tuzogoma tuyikurikire n'inyuma
nishaka izatwange twebwe tugifite option yo kuyanga applications zacu zose zirimo Yesu nashaka zatwange twese tuzomukurikira ngo barangize amahaga sa eh tujya kubakomereza uko ari abantu bakomerejwe hano ariko bana ngo bamukomeza aho gatisa muhungize bazana abahungu bafite igituza kinini nko kwa bafre muhungize babona umuriro umaze gufatwa bamubatereramo babateremo ntekereza ko bishoboka ko bari bafite nk'agafanta baya banywa babwira ati bageze he ntibarashya ati bafite ituro n'umuriro nawo tuhawukora murenza ariko ngo barebe neza ngo nababaye benshi mushu imana yari mutima warambwiye umwuka wera umwuka wera yaransobanuye arambwira ngo abantu bari kumwe na Yesu ntibaba muri sengiriye bahora muri puriyeri kubera iki bibiliya iravuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye ngo naje nzoza mbe hagati yabo kandi Yesu sisengiriye sisengiriye ngo arangize mwamara kubatereramo Yesu yamazamo kuko umutima warambwiye ngo nta muriro n'umwe bazocanira abana b'Imana Imana izemera ko bayitangamo Imana irabikora ikayitangamo kugira ngo abana bayo nibaza basange kera yempurimye urupfu rwica hanyuma iwicaremo nibagera ngo atangire gutembera bamageramo bavuga ati abantu babereje none ganika tubakuremo igitangaje bidaga uzuko abantu bakoze inama yo kubatereramo aribo bakoze inama yo kubakuramo Première réunion, ordre du jour, gutam. Deuxième réunion, round ya kabiri, mubakuremo. Uko abantu bose bagutaye mu muriro, bafite inama yo kugukuramo. Akoya ni kamsa we, komana. Urama bakuramo. Kandi Bibiliya yarambwiye ngo igihe babatayemo papa evangeliste. Si uzo pasta ndataba. Tuwaye uko bivuga ngo babatayemo bababoshe. Uzi cyo muriro wakoze umuriro watwitse imigozi urababohora kandi imigozi yari yabo n'umuriro wari uwabo umuriro wa Yesu premier tire chambere tibari bazaho yavuye deuxième tire tibari afite aho mushira la troisième des choses yagombaga kuguma kuko nyuma ya sadura kana mesha kene denego jewe na nyabitanga bazodukomereza umuriro Yesu agumemo niba dutamo tumusangemo dusange kerera uzimije Yesu arimo Shahari agifite imbaraga muri Atlantua yari umutsima ngo abagwane box avuga ati sentire noire papa catch yamuga sawa njye ngiye gupfa nimara gupfa nzoba ndi cyo bita mu gifaransa ngo dernière position de faiblesse nzoba ndi mu cicuro cha nyuma cy'integenke hanyuma ngo utsinde imvugura tanga service ya nyuma ikirenga nica n'iyari Yesu yatanga service yo kudushungura ni gihe yapfuye yari umurambo kandi umurambo ntuzutanga service ndi wawambika amahuzu ngo umenye wawambitse hari nubwo wawambika karuvande nubwo uyishingura nubwo utamutanganyika nubwo uyitera ku rusenge ta service yo gusaba ntawe ntayo umuheza ngo agire reconnaissance Yesu naho yarari ngo amara kugera aho ngaho kubera imbaraga ze yihingamo imbaraga ari mu cicuro cya nyuma cy'intege nke abari gutanga service ya nyuma y'ikirenga yo kuducungura atsinda satani yapfuye Ibyo ni ibiki ibyo ni ibimenyezo byerekana ko ubuzima turimo kuba Yesu yarazuse yaratsinze Satani yafuye ntampamvu yo gutinya Satani n'abarozi n'abandi bose bambari biwe nuko ibutsa abo bambari na Satani n'amapepo ko Yesu wawundi wamutsinze yafuye none hari muzima kandi ari muri wewe ahita avuga ati papa uri kumwe n'abawundi wansinze yapfuye ubu ndabiza ariho umuntu wansinze yapfuye none arahari turagwana gute ngayigendere Yesu. Bizayimera ko uwo munsi Yesu yari mu bwato ngo yari kumwe n'abigishwa
hanyuma ngo arasinzira sivyo bidaka turacyari kumweme mvuge ngo amen Yesu ngo arasinzira ha pastor ngo mere gusinzira abigishwa ngo babona umuraba ngo wabaye mwishi bakora kanama kumuzutsa ugatera tiwe komeze ufite imbaraga zo guhangana n'umuyaga rusa Yesu ngo bamukora utse mze vie zuka urango turafatwa yenyine turi kumwe zuka bari ngo bamare bakazamwereka ikibazo ati dore umuyaga bari bazi ngo Yesu namara gukanguka gutya arahita aja muri side yawo ahita abona nyine ko umuyaga ufite ikibazo Yesu ngo bazuke Yesu ngo bazuke areba umuyaga abona umuyaga ntufite ikibazo areba abigishwa abona abiyita intungane nibo bafite ikibazo abafite abo yabwira ko ari ikibazo si ikibazo gihari uyamabwira ati mwe mufite kwizana guke naho umuyaga wo ufite limitere yawo ikamuhamagara muya tiwomba nano aratse afandewe ni wowe waturebe kwa ko dupima imani y'abigishwa ko wowe abigishwa ngo bahita bakora inama inani nkubagaho ngo baravuga ati tubana n'umuntu tutazi agira nimero z'umuyaga agira karita simu zose bwana sivi ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana 18 hazavuga amakuru ngo y'umugore ngo wafashwe asambana ngo amategeko ya Mose ngo byaravugaga ngo umuntu wafashwe muri bene ico cyaha ngo azamwe kandi ashigwe ku kanunga ashigwe kuri rutare hanyuma ngo bamutere iki amabuye ba mama za bose umuntu wese nibuye isarabwayi akabuyengeshe umuntu wese nibuye ati ndore uyu mugore hano twamufashe kera none wowe Yesu urabivuga hik Yesu arabwira so umuntu utarakora icyaha nabo wa mbere uzi ukuntu byari byagenze iri uyu mugore bari baje bamutenze abantu bari baje bamutenze abamutenze ngo bagere imbere ya Yesu Yesu nawe arabatenga bari bafite ibisaha biri mu mitima icyagaragaye aricyo baha bashiraho iteka niko tumeze hano ibujumbura no muri Kenya abantu bazareba ibisaha byagaragaye ariko ibiri bitse mu mitima yabo ntibaza biciraho iteka Yesu ngo arebe mu mitima yabo abona guhera ku basikofu aba bishop aba apotre bafite ibisaha bitagaragara bazakora iyo bagiye kudandaza mu cyaro bazashaka abagore bakabiri baza hano bakitwaza bibiliya zose zibaho gushye na bibiliya ijambo ry'imana gaturika zose ne bibiliya na ruka ikinyamurenga kera yamugezeho zose akamba bizana bama bazaba mutenze ngo bahagere Yesu yama batenga kubera ibisaha bafite mu mitima kandi zikinejeje igihe ngo bagiye gusohoka ntabwo hatangiye gusohoka bakorari biravuga ngo hahere ngo kubakuru ngo kugeza ku muto ni ukuvuga ngo abasikofu n'ababishopu n'abapasiteri n'abarevera bari aho nibo bari bafite ibisaha byinshi kurusha abacuranzi n'abakondigiteri umupasiteri ngo yasoma yavuga ati hano ngo yatekereza ibisaha afite ati ngaho bishopu agaca revera yabona ko bishopu yagiye Pastor, evangelist, diacre, conducteur, président de partem. Aba Kristo bagiye nyuma. Bravo amen. Bwana Yesu asifiwe. Ako Yesu. Azibiri mu mitima yanyu. Azibiri mu mitima yanyu. Bwabona ubwo subeta mu mutima. Yesu nibwo hareba muno mugoroba. Ubukuremo weze umutima wawe. Upokee damu ya Yesu asafishe moyo wako. Safishe moyo wako. Amani jemadari wa Shamu. Kasoro yake ukoma. Alishinda vita vyote. Hakuna. Mara ya pili. Hakuna. Mara ya tatu. Hakuna.
Yesu utauyase yatakasa. Amen. Tukaje tukaze kuchanga. Chakane. Icyakane. Azanezezwa n'umunezero wageze kumuturanyi ategereje umunezero w'uko uzomugeraho. Umuntu wakuze mu mwuka azanezerwa umunezero w'umuturanyi kandi umunezero wiwe wavure utarahagera. Akanezererwa uwo bandi ategereje ko uzomera amababa nawe ukazomugeraho akanezeranywa n'abandi. Bibiliya ivuga ngo nuko mwishimane n'abishimye kandi mubabarane n'abababaye. Umuntu wese wakuze mu mwuka azanezezwa n'imodoka kofi yaguze ngo uwayiguze ategereje ko iyiwe izova Dubai kamera amababa ikazomugeraho nawe akagendera mu yiwe. Amen. Azanezezwa n'umunezero wageze kumutura. Azanezezwa n'amahasha yageze kumutura nyo yaragunze imyaka myinshi ategereje nawe ko azotwita hanyuma agaseka kubera kubyara. Azanezezwa n'umunezero w'umuturanyi ategereje ko iyiwe uzomugeraho. Cha gatano. Ahora anezezwa no kwicara hagati y'abantu yagaburiye kuruta kwicara hagati y'abantu bamugaburiye. Amen. Hari indirimbo irimo kumfasha muri ino minsi ivuga ngo igira amavesi atanu ariko ivesi ya mbere ni iyanyuma igira abantu bihurire. Ivesi ya mbere zivuga ngo habaye umunsi w'ishimwe mu ijuru Yesu ubwo yitangaga ngo aze mu isi ngo aze kubyagwa n'umwari utunganye uwera aturana natwe ababi. Iyanyuma izivuga ngo hari umunsi dutegereje hatuzumva w'impanda Yesu ubwo azoza mu bwiza bwe bwose azima ingoma uwo mwami. Ni ukuvuga iki rero? Iyi ndirimbo iravuga ngo habaye umunsi kwanza. Ça commence par un jour, ça finira par une autre. Zatangiye hari umunsi w'ishimwe, bizorangira hari umunsi wo kumva. Icyo ni kimwe. Cya kabiri. Habaye umunsi w'ishimwe mu ijuru umunsi Yesu yitangaga. Urumva kado? Twebwe tuba twandika impapuro zo gushima umunsi twahawe. Ariko ijuru rizajyandika urupapuro rwo gushima umunsi ryatanze. Tugomba kuva muri side yo gushaka amashimwe y'ibyo twaherewe tukarenga tukaja ku rwego rwo gushima amashimwe y'ibyo twakoreye abandi. Amen. Imana yashaka kukubona mu cyiciro cyo kuva mu bantu basabiriza ukava ukagera mu cyiciro cy'abantu batanga. Ukava mu cyiciro cyo guma gushima amashimwe y'abandi bakugiye neza. Ugashimira mu mitima y'abantu benshi. Uburyo bwiza bwo gushima ukoresheje utunwa 20 umunsi umwe. Ni ukwambika abantu 20 iyo bashimye sibo baba bashimye ni wowe ushimiye muri bo. Amen. Ijambo ry'Imana iyo nsamba nsoma Bibiliya sinza nsoma igitabo sinza nsoma Matayo nk'uwanditswe na Matayo. Kandi sinza nsoma itangiriro nk'uwanditswe na Mose. Kuko namenye ko iyo umuntu yagiye ku ishuri afite ikayi yo ya Musa na shango ya gasuku azafite ubushobozi bwo kwandika izina nakuru gusa. Ibindi byose ni explication na note y'umwarimu. Ni ukuvuga ngo nta munyeshuri uzabandika mu ikayi n'umwarimu uzabandika mu ikayi y'umunyeshuri anyuze mu munyeshuri. Zumvikane ko iyi Matayo ntabwo ari Matayo we yanditse. Ni Imana yanditse Matayo muri Matayo. Ni ukuvuga iki rero? Imana yakoraga icyo bita epelele letre aka epela le mo akavuga ngo andika ngo mbe akandika mbe ngo none ikomezaho mbere na mbere bivuga ngo Yohana ntiyarazi uko agiye kwandika yari afite ikaramu akeneye dikite y'Imana. Imana ikamubwira ngo andika ngo mbere na mbere agahita ashyiraho puenka kuko nta kindi azi kigikurikira. Imana ikamubwira ngo mbere na mbere hahozeho jambo. Ni ukuvuga ngo iyi Bibiliya si igitabo cyanditswe n'abantu. Matayo si bo banditse Matayo, Imana niyo yandikiye Matayo muri Matayo. Ugomba gusoma kino gitabo nk'igitabo cyavuye mu ijuru cyanditswe n'Imana cyandikirwa mu bantu. Kandi natangaye, Bibiliya si igitabo umuntu azasoma agiye kwigisha cyangwa guhagarikira. Ni igitabo cya fiance, ni message fiance yohereje fiance wiwe, ukwiye kuyisoma uri wenyine, ukaza unezerwa uri wenyine gusa. WhatsApp y'Imana ni Bibiliya. Ku buryo message zose za fiance ni uguhera mu itangira kugira ngo muzayishyuwe. Niko ka message gatoya aga short message fiance yohereje fiance we. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Cya gatandatu yihutira kubabarira kubera ko nawe yababariwe. Yihutira kubabarira kubera ko nawe yababariwe. Hari abantu benshi furize bagira ibyaha byo muri caguwa n'ibyaha byo muri shop aravuga ngo kino ngo sino kubabarira ngo ariko kino kirahendutse ndo kubabarira. Ariko Yesu yatubabariye byose natwe tugomba kubabarira byose. Amen. Twe ko twigahaya muri Nigome cyagiye nari ngira ipata rimwe yafurungu mwari mwararushe murayinyitira mwazagara mu gitaramo ngo gica furungu arahageze.
akucage vuga ngo amen bara yeso as a view akucage sujeri sujeri nani ngiri patari ya furungu isani isani koti jayo no no nishi la kamara wati ako nash nari pioro mumuka numero 5 kamisa ako tukagira koche ga Zidane nao yara Eric vuga ngo amen ngo bena mapepo yananiyo hari umuhungu umuyumuzumbura ngo kura masengesho y'iminsi 70 agahita ashiramo logique ya biologie na anatomie ngurumva ngo sante papa ukina kuri 11 wowe sentino kufunga le tout comme ça nzu zananiyo nyo dupepo twananiyo nyahariyo block kandi ba numero 5 bakera ba ruguru bari batandukanya na ba Messi numero 5 wa ruguru yabaga icambeye hari karakteristike za murangaka yagombaga kuba ari umuntu ubibushye komeye cyakabiri yabaga ashinzwe ibintu bibiri mu kibuga ni uguhabura no kuvuna nubwo ngo iyo kabumbu kaje aho kureba kabumbu yahitaga areba umurundi wo kazanya nuko tugomba kuba ba numero 5 bo mu mwuka ba ruguru kazuvuna mapepe funa ubusambanyi kuvuna ubwibizi kuvuna takintu na kimwe ubusambanyi nibuza kubita vuna ubwibizi vuna igihe cyo kuvuna ibintu karuswa nubona kakaraza kandi natangaye pastor jaros uziko pero se kwiga amazina 60 ya ruswa kitu kidogo soda maziwa ongea vizuri akwepa yako ni ongea vizuri kondo ongea nami ngono upapa ngo uionge ngo tusalimiane ngo zunguka basi kutane utaongea mazina ya ruswa na ngizi narya yo rimwe muyandi yose soda ukuntu ngunda soda bamara bakayitira ikintu kibi ako banese wa sefesa kimenye so chakarindwe abonera ubutura ahantu buri akaburira ubutura ahantu buri umuntu wese wakoze mu mwuka azabonera ubutura kibanza c'ubuturo akaburira ubutura aho ubuturo butaba iyo umwana akiri mutoya ashobora kwicara mu bucafu kandi akumva ari alezi fagi ikibazo ariko iyo umuntu yakuze azabone ubuturo aho ubuturo buri aho butari ntashobora kubona ahari ubucafu ahari ukugambana ahari ubugambanyi ahari kibi ntashobora kuhicara ahora yicara ahantu gusa heza ho mu buryo bw'umwuka icyamunane kuri we ikintu cyihutirwa ni ukubwiriza ijambo ry'Imana amen ikintu cyihutirwa ikintu kiri muri ambulance ikintu kiri muri urgence kurenza ibindi ni ukubwiriza ijambo ry'Imana umuntu wese wakuze mu mwuka hari imodoka zitatu zikunda kuba ziri danger kandi abantu bazayisa ya mbere ni imodoka itwaye ni ambulance itwaye umurwayi ya kabiri ni kizimyamoto ya gatatu ni imodoka itwaye umuyobozi ariko ikomeye mu zindi ni ambulance ubutumwa buri muri urgence buri muri urgence amen bwana yesu asifiwe ejo bundi mwabonye ko hari bato yazise hari igoma tumabibonye usibye mabato hayazika mu buryo bugaragara hari andi mabato hayazika mu buryo bw'umwuka di jour au jour abantu baragenda bapfa ura n'umugabo w'ugwembe ura n'umugore nka derira kwa genda bacokera umusi ku munsi kandi gicacho gusenga kintu cyihutirwa ku muntu wese wakuze mu mwuka no kubwiriza ijambo ry'Imana bwana sefio irisha no kubwiriza ijambo ry'Imana no kuja ku mustari baba ibintu z'amafyeri urabona itoki zawe ntuzi yoja uzabamera nk'uko papa kiriye ku mustari balaza bazivi nige cy'ubutumwa nige cyo kubwiriza nige cyo kwera imbuto zikwiriye abihanye
kuburyo umuntu wese akikubona kwa matendo yako aamini kwamba Yesu ameingia katika maisha yako. Nubwo abasebeza nk'abakora nabi nibabona imirimo yamye myiza ibateye guhimbaza Imana. Amen. Baleswa se ari umuntu mwoganira gutya mugasuhuza gutya agahita yakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Bizivuga ngo Elizabeth yahuye na Maria ngo basuhuzanye bahoberanye ngo umwuka we aramanuka. Bwana sivi tuzasaba mandiko tuzasaba bibiliya tuzasaba disketi gusuhuzanye gusa umwuka we araza. Bwana sivi akuri mukubona ukunda abantu babasuzanya ubu ngubu hoza umwuka wera cyangwa hoza irari ry'ubusambanyi kunyegera neza ngungwemo apepo shitani gusa. Akwe Elizabeth yara barahoberanye gutya umwuka wera hasa kini gihe cyo guhoberana umuntu mwahoberana atazi ko batije atazi kuza umwa meza mwahurira muri restora akavuga ngo nukuri mbuye n'umuyuda ukuri Buyana Mesia. Buyana Mesia. Bwana sifi. Bwana Yesu sifi. Huu ni wakati. Afandi. Utagahinda kenshi. Agahinda kenshi kabantu benshi babayo. Bayobozwa n'ibintu gusa bava mu zizerwa. Kubera gakobwa k'inzobi gusa kimakiye iwembe shitani pep. Kubera gahungu gusa gafite udufaranga kakashapu karakwishe uvuge ngo bwabuhagaza ugeza muri parking y'umwuka kini giye cyo gukorera Imana kini giye cyo gukorera Imana ta black kapsa barasa se bibi tugira Imana yes uni wakati uni wakati papa kini giye cyo kuvuga ukuri kini giye cyo gupresha la bonne nouvelle ibizapfuye bizuke mu izina rya Yesu. Abantu basa naho bari muri estoma y'urufi bameze nka Yona ariko Imana irutegekwe muri uno mugoroba rukuruke mu izina rya Yesu uje musozi mu izina rya Yesu ubwiriza ubutumwa aho agomba kububwiriza. Yona yari yatumwe n'Inewe araceka ahita Tarushishi n'ubu hari abantu bari Tarushishi Imana kera bashakira n'Inewe hari abantu bari Tarushishi kandi Imana yatumye umuntu n'Inewe iba yamaze kubikamo package y'ibyo n'Inewe bose bakeneye. Imana yari yamaze kubikamo umuti wa Ninewe yubika mu mutima wa Yona. Yona acika na farumasi y'Imana. Imana iramubwira ngo ntiwocika na farumasi yaje. Nzogushira mu nda y'urufi ariko ngo ukure ngusubizayo. Tuzocika. Tuzocika Imana. Masi Imana abona mu rufi, abona mu nyanja, abona kure. Abona kure. Abona kure. Tuzisaba madineti. Imana ifite amaso. Ntiwazayishira mu muti. Imana ifite amaso. Soza dusenga Imana. Haleluya. Icyacenda si umuntu wo mwabo n'umuntu w'isi yose. N'umuntu w'isi yose. Dawidi isengo yaramutumye ngo naje kugaburira abakuru biwe ngo hagere ni ngo kuvuga ngo bari bafite gutwerera ku rubuga rwo kwase aravuga ngo njewe sinza ntwerera ku rubuga rwa data gusa ngo amare gutwerera mwasa amaze kugaburira abakuru biwe ahita azamuka kemura ikibazo cy'ubwoko bwose. Amen. Iyo umuntu yakuze si kini si uwo hasi aza kemura ikibazo cyo mwase kwa sekuru sekuruza banyamurenge sidi kivu Congo East Africa isi yose biri zivuga muri Zaburi 22:8 ngo Uwiteka yashize ngo ijambo mu kanwa kawe ngo kugira ngo uhanurire amahanga apani hanga saka espace géographique Imana kuremeye kangana ucya ko muri PG cyangwa muri KDP cyangwa hakoya Imana kuremeye isi yose. Imana kuremeye isi yose cyanyuma kirango umuntu wakuze mu mwuka azaba inshuti y'Imana akaba inshuti y'umwuka wera akaba inshuti ya Yesu. Amen. Ari inshuti y'ijambo ry'Imana akunda amafungo nko kurya. Polezo azivi. Siko hari abantu badaherutse amafungo hano. Karasu numva mvuga karasubiza repertoire nyuma urebe niba wibuka. Subiza message nyuma. Ngo kari ukani cyagese. Cyagese tuvuye muri zura. Cyagese tuvuye mu bihugu by'imuhira. Kandi umuntu abuze free amafungo azaryoha nko kurya. Iyo umuntu abuze neza mu mwuka amafungo
azaryoha nko kurya ako imuntu asinziri iyo batangaje amatangazo y'amafungo amaze kurya ahita asonza immediately birizuvuga ngo iki ngiki ntigikugwa ngo nikindi nkeretse amasengesho ndetse no kwiyiriza hari ibintu bimwe bidusaba level yo kwiyiriza kadusenga imana duhaguruke pokea neno la Mungu amaze kuvuga cyo ahera barunama yohami shabita ibya Sena sequi Yunamishwa Yunamishwa